muri Togo ubundi ni wabo wa Mike urumva ubundi nucyumva ijambo ngo ni muri brain y'igita wirukanyira se ibyo bintu niye bibera ni muri Togo iyo cyaturitse niko tubyita kuhanya tuba twahaniye kukimena kwacu rero niko akunda uzambona natayeho nyine bikagutera agashuka avuga ati muntu ubundi ni umuki ni umunyetogo none umwamikazi wa Togo watubazaga tubigarutseho ni umwamikazi ni umwamukazi wa Togo kuri rings ntago nzankora mistake ariko mbe nambaye ibintu bigaragara se ino ushaka mutuma gace k'amafaranga ngahe gaciritse kandi ujya wambara oya njyewe nibura 50k bro 50k niyo chain ya make wambara ayo yagenda ni bumoso niba yagenda ni buryo bazanyita inkoko 50k wagenda ni bumoso 50k nayanjye ariko ako nagatwiko ndabizi ni 12,000 ikintu gitangaje nukuntu ngiye use nkuremeremo kuko numyemo umuhungu urataga chain cyangwa zana ngufashe kuyabara ariko naryimana asubwo mura byonyine banzu weke banzu birambo dore n'umufungo bataje gusa Fatakumavuta sha yawana ndabona ari kuruka nka nyiragongo ndagaza abahungu babona muri ni muri right ni Jaras official nahageze cyane mu nkunda mahoro hamwe abagabo ngo biyahurira ubu rwose nanjye ndi kuri etage ya nyuma mfite ubushobozi bwo kwinaga ariko ntabwo nakwinaga ntabanje kuganiriza abasaza aba bagabo mubona imbere yanjye ko ari babiri mbasanze muri Togo ari protection ntago bapfa kutugendana twanagusama ubu tyemeje ko nawe bamaze kuba bane nta numwe murasama bari abane ari ikintu biti Grafe nago nakubeshye hari ukuntu kanyuramo buriya mwisi nta kitagira ikosa ariko ubu twemeje ko tubasama nitwebwe umwemeye icyaha aho kujya bongere kugenda ahubwo nakimena ngababwiza ukuri ko baba bagishwanyuje baba bakimenye gute wakima ubuzima kandi wari ufite ubuzima basa nizere neza ko uko twaganiraga off mic ariko mugiye kwirekura n'ubundi twaganira kuri mikoro aba papa rero mbasanze muri Togo ku bantu batahazi n'abahungu kugira ngo umuntu ahamenye mbere na mbere ndagira ngo murangira abantu muri Togo ko ngenda hazi ariko hari umuntu uri kuvuga ati se muri Togo uyisubazana ku nkunda mahoro muje muri bisi muhagarara Nyabugogo munsobanure muri Togo hariho Togo rero Togo ni ibingibi ongera ukozeho Togo turanywa tukarya tukanabera turarya tukanywa tukahwera udahwera swera aho niho muri Togo nari mbasanze mugeze iyo ubundi Togo ifite type nyinshi ubwo yari ya mbere nkuhaye ifitwe n'isira element nkubwiye ubu tugeze ku yindi Togo ya nyayo ni cyangwa ni cyangwa ko ni igihugu mu kindi ani mu Rwanda turi ibaze nyine ijambo Togo riri n'ibintu nka miliyoni mbigusobanuye byagusaba imyaka bambwiriye ase nyine nago barabimenya ni Togo gang wabo w'icyangwe kitaba Mateusi kibari sangani state turatumiza nusegire bangiri koti mbana so kuki mutayise muri state Togo gang abahungu babona muri ni muri none se waje kwisi kugira ngo babare utambeshye wapi ikibazo nuko wambazaga none ndakubajije ngize ngo iki ndakubajije abasore ega basi mubanze mwibwira abanyarwanda banza wowe wivuge ufite mikro banyita Rick Joe nizo basanga kuri social media nkoresha Rick Joe hanyuma umuvandimwe banyita C95 Santana Saint Ewan Mungu mukuru C95 Santana Saint 95 Santana Saint umuhungu mukuru mukagigi none ko yita umuhungu mukuru nta n'ubwanwa ugira ko yita umuhungu mukuru nta n'ubwanwa ugira do nago yabonye suna do uzaba do ariko ibi ni ibintu byoroshye urana umuntu ufite imyaka 3000 none se nago wabonye wowe uyuse ufite 3000 se uratangiye kumbeshyira nibaza uramutse umbekeye kandi turi kumwe iyo ngiyo nago wayirengeje oya gaturege kuvuga ibintu byinshi bwanwa sibwo bukuru bwanwa sibwo bugabo none se aka kantu nsanze uri kumwe nagaki wowe kangaka bakita Grand Seal naka whisky kanyuma ndi kwinywera bakita
Grand Sir Kano ni Grand Sir. oya Grand Sir akangaka rero kaba kari gutuma soma neza ibitabo kuko nkunda gusoma ibitabo nkunda gusoma ibitabo by'abafilozofe byatari Ngira nk'igitabo heruka gusoma. igitabo Bahise bagushyira hanze. oya dore Eh. ngira ngo ndanababeje Grand Sire. igitabo mperuka gusoma ni igitabo bita Nouveau Testament. oya igitabo cyo muri Canada uburyo yazamutse bacyita ndakikubwira after Muri Nouveau Testament. Nouveau Testament ngo nicyo akunda gusoma of Nouveau course Testament urakizi? Nouveau Testament ndashona Nouveau Testament ni igitabo cyo muri Bibiliya cy'isezerano rishya Umupapa yaramwe ngo ni umumizirimo. Nje gusanga abamizirima ba n'ubundi jewe n'ubundi nkunda abamizirima Nose gapaza cyane umurongo muri Korowani uzicyara Ngaho mbwira uwuzi wowe niba ukizi. muri Korowani Allah Ubu ni umurongo se cyangwa ni ijambo? ni ijambo ringana n'umurongo ntabwo use ngubeki ijambo ryose ribarwa n'umurongo cyese niba utarageze suzi kwandika habaho ijambo akabaho n'umurongo ngiye mvuze ijambo ni kuko ari ryo Uvuze ijambo mu murongo se? mu murongo wanditse muri Bibiliya nihaboramo ara ubwo uranahe Reka mere ku buzima mbasanzemo. Nabasanze mu Cyangwe kandi ngiye mba muri show business. Nimwe navuze ngo tuganire nuko numvise muzi ibintu by'abasani, muzi ibintu by'ibyangwe, ibintu by'imyambarire. Urumva numvise off mic muri kuganira ibintu bikomeye cyane. Ndavuga nabasaza reka mbashyire kuri mikoro kuri kamera za abantu nabo babumve. Hari igihe umuntu atanga igitekerezo kigasigara mu nkunda amahoro kandi cyakageze ku isi yose. Tugiye guhera ku bintu by'icyangwe, sibyo? Ubundi nk'iki cyangwe mwambaye mubare mu gisobanurire kugira ngo umunyarwanda utakizi gategura kamere ku musaza wallahi izina ry'Imana rwo kwisogi simba nambaye bari fubu fata mikoro neza imari kizwe isogi ushobora gusanga ari fubu wajya kuri kecu ugasanga ni Nike wajya kuri box ugasanga ni Gucci mbivuge mbikuramo kujya nambare gusa imbere y'abantu bandebe kugira ngo byeme ariko uri kuvuga ibintu by'imbere nawe uri gucunguka uvuga ibintu by'imbere abantu batari kubona iyi ni Ray-Ban iyi ni kepe nambaye icyo ni cyangwa ngo nifunze nduzuye aho bawuzuye iyo nifunze nuzuye ariko ngo iyo washyizeho Ray-Ban ngo bawegetseho mba negetseho umubye ugize ngo iki egateho reka nkateho iyo uri kwegekaho ubushaka ngo ya look mba nateguye wa undi mbone uko nashatse ko mbona tu agateguro kanangunda kukica uno munsi navuze dushentura abajya biyambikwa bari hanjya mbona tudafite agaciro nago nyanutekereza ahubwo nagendana umufuka kugira ngo nyagendane mahanga nyamberega abanyarwanda cyangwa muri karitsiye bashaka kunyiba nyagendana mu mufuka buri yanjye ayanjye agateguro ko nugutaho cyetse uri kubona ko nambaye nabi uzateho undusha arahari su babambwira none se ariko umusaza ndi kubona nawe ari mu byuma byinshi bro jewe icyangwe nambaye byo kugishaka ni note amafaranga kwanza duhereye kuri rinete iyi ni Balenciaga nambaye Balenciaga ikoti ryo bagita Jimmy Paris t-shirt yo barabona ko ari Gucci naho bayibona tsibye kuyitumiza tu ni chrome hasi ni anuza shoes yo bayita McQueen of course gente cyangwa mba niyambariye oji kandi bibarizwa Togo barabona ko taye yawe kwemera kwambara umuheha ariko ni umuheha wa deshi uyu ni umuheha wa deshire ni umuheha kandi mwiza umbereye kandi taye yanjye ni abahungu bakuru mutize mikoro umuhe mikoro gutize mikoro afata mikoro taye yanjye iyi se nayo ni mikoro iyi tuyita mikoro ni mic iyi nayo ni mic bayita mic ni ukuvuga ngo iyo ugafashe uhita ubafatana mic nyigataho mba numva ari ntacyo bitwaye nk'ubu ngubu gukiri kumbwira ibintu bibereye hano ase muri Togo ubundi ni wabo wa mic urumva ubundi nucyumva ijambo ngo ni muri brain ujya utawirukankira se ibyo bintu niye bibera ni muri Togo
hari umwamikazi wa Togo witwa Zeitzev Zeitwing nyabona ari kuvuga ngo uyu munsi ni ukurnya iyo mwaneye biba byagenze ute hari umuntu anyakana agakora icyo bita amabara kigaturika kigashwanyagurika iyo cyaturitse niko tubyita kuhanya tuba twahaneye kukimena kwacu rero ni kwa kundi uzambona natayeho nyine bikagutera agashyuka avuga ati uriya muntu ubundi ni umuki ni umunyetogo none umwamikazi wa Togo watubazaga tubigarutseho ni umwamukazi wa Togo odutaho kino cyangwa uri kubona nyine twe dutaho turundaho uvuga ngo nk'ubu kuri uyu wa gatanu mugiye kuharnya nuko hani ahubwo si imodoka ziracaye imyanda igiye gufungwa hari ukuntu uramenya utazakora agashya urashobora gufunga turigo rwose bivuze mu kinyaru cyari ikinyaru mu mbabari n'inyabugogo turigo rwose uramutse uhaneye kikameneka ariko twibwe kujya wemera uno munsi turahahitwa none se ikinyaru ni igikimene uravuze ngo bivuze mu kinyaru ubwo rwose hari n'andi makarisiye tuvuga ariko mu buryo bwa slang ikinyaru ni slang cyangwa ni ururimi rwihariye ikinyaru ni ukuvuga ngo ikinyaru ni ikinyarwanda twebwe nk'urubyiruko kano kanya dukoresha bamwe ababyeyi bakuru bavuga ngo bavuga ikinyarwanda hari amagambo bakoresha nabo yabo y'ikinyarwanda nyine icyo kinyarwanda none natwe nk'urubyiruko kuko dufite slang dukoresha street tuke tucyita ikinyaru ni mu kinyarwanda ariko cyacu twumva dushobora kumvikana urafata ndafata nawe reka mwunganire nkuko bavuga ngo slang twege slang mu kinyarwanda twita ikinyaru nyivuga ikinyaru ubwo ni slang z'abahungu bakuru nagira mwunganire tu aho niho wahuriyemo bya ndavuga ngo tuvuga ngo twahaneye aho niho wahuriyemo byo byose nyine sa nk'umubwira ikintu kibanga mu kinyaru cyanyu ku buryo twe tutari bubimenye kuko cyatagiturikira rene aho kuyaturikira rene mbaza oji ntago mfaji ntago mfaji ubwo ngubwo uzi ikintu abashatse kumbwira ntago mfata simbyumva abacumiji se ineji barabije ndabareberaje oji cyo ni ikinyaru kabisa reka rigarukire mu cyangwa mba muri industry n'ubundi akenshi dukunda kureba abasani kureba abanyamideri kureba n'abantu bose bahura n'icyangwe tu aho bava bakagera mwebwe se mubikurikirana se muba mubireba se bana bageraho abasani update abahungu bo mu kati kubona Papa Cyangwe avuga ngo izi drip tuzisumba muri Togo toji ubwo rero toji ndagira ngo mumbwire ukuntu mubibona muri game hari ukuntu abantu bajya bavuga bagatanga comment ku bantu uyu wiyambara neza uyu ntaberwa uyu ntagira ute mwe mume comment uko mubishaka uko mubishaka ntago navuye mu cyaro ababivuga bava mu cyaro ubwo rero ngiye kuva nabaho nizi ndi cyangwa ubikosa nakora we ngenda shaka kubwira kubasani ntago bavuga ku bantu bafite amakosa barafaji ntago bafaji umusano utazi cyangwa yakimennye niyo rero niho nshaka ko tujya urumva mwebwe murabireba ukabona uko biba bimeze ese nuko kanambabaza kubona bamwe muri bo ayo makosa bakiyafite kandi bitwa ngo bafite ayo mazina mupraka umbwiye nk'abo wemera nkata nkubwira ati umkambaza ngo umubone ute nakubwira ati kandi ariko ari umugabo duherutse kuganira nawe hano mu nkunda amahoro witwa Kidamu arambwira ati umuntu nka Davis D urumva aba ari neza umuntu nka yarimo ambwira ngo abantu ngabona nyine ngo bajya ku cyangwe nyine fresh ngo bataho nka Davis ngo bataho kabisa urumva ngagakonfirima uzambarize ngo Davis Togo arahazi niba hazi ubwo azabaza icyangwe niba atarahamenya afite ishuri agomba kwiga niba yaranabyize muri make umuntu uzi cyangwe muri game ni Papa Cyangwe uvuga ko agisumba muri Togo uriya we rwose niwe muhungu mukuru nemera keji kazi cyangwe muri Togo ubundi si ibanga ryaho nta ntiryo bazi aba oji ibintu byaho ni neji oji urumva none se reka nkubwire nje ari ikintu kijya kincanga nkabona abasani bo mu Rwanda twemera ngo ewana ngo bafite n'amafaranga urumva nose ni gute mbona umusani mu Rwanda
utambaye nibura na chain ya silver nibura y'ibihumbi 200 cyangwa y'ijana wenda ya make akambara ya 50 wenda ya 50 ngasi ngiye nyabura aho kugira ngo nyambare mo chain kote natinye kuzambara uzambara nataye ye nawo basi nawo nka miliyoni n'igice kugira ngo mbone ko nataye nzaye nawo nka M n'igice nambaye silver ya nyayo diamond kuri rings ntago nzankora mistake ariko mbe nambaye ibintu bigaragara se ino ushaka mutuma agaceni k'amafaranga ngahe gaciritse kandi ujya wambara oya njyewe nibura 50k bro 50k niyo chain ya make wambara ayo yagenda ni bumoso niba yagenda ni buryo bazanyita inkoko 50k wagenda ni bumoso 50k keretse niba mbikubeshye uyambaze mbese keretse uyambajije nakoreka ko mbanya afite liquide net ni sure aya naga ari solide bagiye kuvunjisha espesi igihumbi uri gutwika muri 50 none ziko aya mafaranga yabari mutunge mikoro neza abara no mafaranga zaragufasha nayange ariko ako nagatwiko ndabizi ni 12,000 ikintu gitangaje no kunje use nkuremeremo kuko numye mu muhungu urataga cene cyangwa no zana ngufashe kuyabara ariko naryimana asubwo mura byonyine banzu irambo yamaye umufungo Boni umwe make bari 50k bro ari Japan bya bindi by'ibihumbi 10 na karingi ako ni nka karingi ugenda ya mafaranga keretse mfite nka ka mashini kabara amafaranga ko nabivamo ikintu gitangaje mu Rwanda ariko najya tugangwaza cyane note 10,000 uramuhishiriye mbese kuko nawe uzi ko atuzuye reba umufungo aramishiri nawe ari kureba uyu mufungo usubu koko senkani yabura ntabwo yabura isa nkongera kuyarambura kwa kundi yarameze reka nonge turebe samadoi ariko mwazivunjishije oya zivunjisha aya nama t-shirt wagurishije ahubwo iyo niyo comment uteho comment uvuga ubugambo ndahita nkura miliyoni uvuga ubugambo shira comment uvuga ubugambo ndahita nshira hasi miliyoni iri chain ya 50 mugiye gusumba mukanya none se na Bruce Melodie arabatambara chain ya 50 ari kwambara chain z'ibihumbi 10 aya mwisebanya Bruce Melodie ejo muri twabonye kwa Fred Lion ari kwishyura mu amadolari nanjye niba uri kuvuga ko ari gufera amadolari buriya nanjye nayavunjisha hano nk'abanyafite mu mufuka singaye amafaranga ese uvugishije 50 ya amadolari angahe nyine nawe bibikuye amadolari senkani none se wari kwera ati gutanga amadolari ageze nko muri 400 nibura ni yambare chain y'amadolari senkani basa ya silver pana kwambara ibicupu rimwe bicuya byitera kanseri uravuze ngo Bruce Melodie yambara pirate reba ama video yose yambaye za chain z'ibihumbi 10 yambaye menshi 15 nago mbeshye umushinga arenze turamwubaha adutaho utuntu tukabona turashining niyo mpamvu nge natwiyamye utuntu kuyatungereye ku mubiri tuzaniye kanseri oya rwose ibyo bintu baciriye Bruce Melodie yambara chain y'10 na 5 ariko si ibyo bintu we ko siyatanze ari amafaranga ko warebaga chain yambaye uzamumbarize iriya chain yambaye ura amadolari angahe we ku giti cye iyo muzahura yambaye uzabwiye turo chain yawe wambaye amadolari angahe ko mubitaye ku rundi rwego abase umuntu wasinye 1 billion deal umuntu ufite miliyari y'amanyarwanda aho ngaho bwo ari we musani w'ingagari dufite i Kigali ni sure no dore ahubwo none ibyo nashakaga tu ayo mafaranga ayo mafaranga ni gute wafata ayo mafaranga niwe nibura wambaye mwiri koti nambe cyambaye Gucci original iyi ni ice Gucci afite amafaranga ngo biliyoni arya igipira afite agenderamo ni cyese kimeze uti kikaka benzi kaka compressor woni igipira nyine nagapira agapira ni modoka nakamodoka ikinyaruse ni wati twakikubwiye nagapira ubuse we kwambaye Gucci menshi igipira cyawe kiri oya njereka nkubwire nta modoka mfite amafaranga yanjye azagendera mu cyangwe cya Oji nago nzayashira muri pirate nago nkubesha n'agapira kabonetse kagomba kuza agapira byo ndakodesha ariko nyine singiye kwishyira ju gusa nyine bateho amapata arenze nsusu yambaye Rolex y'ibihumbi 20 ntabwo Rolex nibura y'amadolari 100 se nibazamuke niyo mpamvu twege twaje kukimena ngaho reka tukimene rero turagishwanya Bruce Melodie murakimumeneye ubwo se tukimenere nde wundi nawe yivugurure
urakimenerana we nandabure nicyo nshaka nandabure ngo kanaka jye ubona ataho oya ariko hari abantu bataho kabisa kanaka babanza umubwira ataho reka duhere muri diaspora mugereranye The Ben na Meddy The Ben na Meddy muri barahungu babiri fate mikoro neza habaho ikosa ryo kwibeshyera no kubeshyera abantu njye nawe nyangunda kubeshyera abantu aho kugira ngo umubeshyere ngataho agifite n'amasomo agomba kwiga yabanza akajya kuyiga ngaho nyine murabure ubusabona yageze kuri njyewe kuko njye nanjye ndamufana pe icyo natakemeza ni ukuntu ataho navuga ati ngo kwa kundi ngo yankomye ngo bikomeye cyane iyo foto nayo nzi ukuri ni ukuye ukuri kwanjye nabanza ateho nateho nzabone yangi iki we The Ben na Meddy banenga iki mwana ziratenge zirambabaza nuba ruko nge nifite tayi y'abahungu ngende umutrape wenda ziratenge zirambabaza wallahi iracuruza iracuruza wallahi six pack yigaragaza niba ikibazo cyabo ndo nawe ugiye kuba nkandi bakunda wallahi bya bintu byo gukunda iki za nyama nakubwiraga barazikunda bakabanza kuzitamo n'ikinduri zikabavugiraho ngewe zo nyamanza nanazikora wallahi ayajya kugenda babanza mu masenira ndabamanza bayikoreho n'iki bagabanya ibyo binuri bagabanya ibyo binuri nabo bira bintu byo kuvangana kuriya ntaketse reka twe kujya kungana ubona icyangwe bataho se kitaba fitting kira cyangwe bataho icyango sugo cyagufitting ungana nka kuriya kunura ngaho baha inama wallahi inama nabaha bitekerezeho arakantu cyakuvuga ngo The Ben nande na Meddy aya ndabakunda tu baranatwika abakobwa barabakunda The Ben afite igitaye cy'abahungu bakuru Meddy nawe yarabikoze afite umuwife mwiza ni byiza ariko nabo cyangwe ngiye kukimena kimene uranyemereye kimene pe microphone ndayifite The Ben nawe nibura abango bajya muri Amerika najye muri Icebox nibura gure chain sibyo abandi bari kujya kugura chain za diamond ariko nawe cyari kumarcha ndamushira muri nose ndagiye kumwitiranya na noza wa mungu nari maze kuvuga Melodie cyangwa ajye muri Louis ateo ikoti Louis Vuitton bose bari mu gatebo kamwe ariko se uba muri mutize mbanze bimubwire neza ababyumva nose mubeshye ifate neza ariko abahanzi bo mu Rwanda bo ikibazo gihari ni kimwe tu niba abantu icyacyangwe nyine yategeye nga kuzambara hari iranire turudaje wallahi niba yategeka kucyambara kiragiye twatwikara kandi ari kumwe natwe dufite ino myaka nageze atwapo dating ku myaka yacu tubone ko yambara icyango kidukanga kigaragara nuko twe tukanuka tunamwibonamo noneho kano kanya dufite ko turi kwinjira muri style yuko muri Uganda cyangwa muri Kenya dushaka kugira ngo tubakure kuri map y'ubuzima twayaga twumva suko tabanga twanabumvisha bakanguje inkonje abagotwa n'abagira izina ry'Imana ibyo bintu ushizemo ako kantu ushizemo nakaba abahungu none se mva nkubwire nose wowe uko ubibona kano kanya The Ben na Meddy nzi batangiye imbere ya Diamond sibyo Diamond akoreye akoze nyuma yabo ariko arakoze bigaragara ko nta kintu dukangishije kirenze cyane n'umuhanzi mwiza n'umuririmbyi mwiza n'umukozi ariko cyangwa ataho kidutera kureba indirimbo ze akora noneho nago twamugereranye rero na kanaka nawe muri bari watubazaga nawe ukora style akeneye kugira ngo imyaka maze akora ayihesha agaciro ngo avuge ngo acyakine kubabarira yabaneye hose nta kimene tubibone ateho ni umushyirana twubaha ntago twavuga ngo ni umuswa akoze afite experience yo myaka abakoze ariko igihe atazataho nzaza munye nimunere neza nkateho abantu bavuga ati kanaka dore kuno gufunga ntago bisanzwe ntago biba kandi kana akongeraho The Ben ndabizi simbizi wenda nanone kuza ubombone iki niki mbabarira taho ambara imizigo irenze nibura tubone wambaye miliyoni sibyo uba state uba uhagarariye u Rwanda ku cyangwa abahonge aho ngaho uba niho nanjye numiriza boro ndemera donge ndi umukene tu ariko ndemera ndarya ewana nkibura tahi cyangwa kirenze tubone watayeho Louis Givenchy mana ari n'amamarike ibihumbi 100 sibyo none se reba nk'ubu nambaye Jimmy Paris icyanzi cyo sinzi nimba wenda n'ubwa mbere ngiye kwimva simbizi
gusa taho Meddy nawe dukorera umuti mwatangiye mbere ya Diamond ariko reba Diamond we yagiye muri Icebox niho tubona improve y'umuhanzi abana umva turabizi ko rwose turabakunda oje muto cyangwe tu ikirenze twakimenye cyane ngaho mumbwira abasani mwebwe mubona ko babikora nyine bakavuga bati abasaza muragerageza mushyiremo agatege ku bintu by'icyangwe kugira batumva ko turi gusenya gusa oya Lewis we give uping ba meresho ewan Lewis we give uping King wallahi King Lewis Papa Cyangwe ewana Papa Cyangwe Kivumbi abantu Kivumbi siko mwami nyangataho cyane akashaka gutaga pata ukabona agapata ke kumya kuko kuri arimo kano kanya n'urwego rwe none ibaza umuntu warenze urwego rwe akeneye kugira ngo ateho bimwe biri ku rwego rurigize ute rugaragara abashe kumutiva natwe turimo turi inyuma ye oya urwo rugamba tuvuga ko tururwanane nawe atweka ko mbese biri hejuru naho nituma manya nkahagira ute mu cyakinya kwahuzuza nanone cyo navuga abahanzi warumbajije abahanzi ngiye mbona tu mubarura cyari muto y'abantu bataho tu gusa inama nabagira iwabo w'ibintu birenze umubare wowe umusaza avuze Lewis Papa Cyangwe na Kivumbi wowe urongera wondi cyangwa urakura wondi nje tu umungu bita Trizi agerageza kwambara ya 96 agerageza kwambara cyangwa cyo muri Togo oje muzamubonana tu ndabizi nta bushobozi aragira burenze ariko aragerageza tu nje ndumva ari umuhungu tu Ish Kevin baririmba mu basaza wallahi baya nk'igisumisa ari ukuntu cyanze kuba mangaza kikiri cagu ukuntu iriya bintu byacyo bya cagu iriya mangaza ajyavangamo nago njya nyibona muzamura bure mu bwengo nago njya nyibona iriya bora batayeho buriya kuri akuntu gusa bayanagateguye kuri akuntu hari ukuntu bategura ukabona ko biri ni umuraperi igisumizi cyaragukomye kijya kinkorera ibintu nkavuga ati kishaka kuzakubita inkonji ya nkonji ngine mbavuga ati niba udataye ikintu kizima ni frap ni inkonji nibiki ko nidugura muri show cyangwa ahandi hantu twahurira twibere muri show uzatuvuga ati kanaka nkubise inkonji kubera iki ntabwo witekerejeho itekerezo banze uteho turi mu Rwanda rwo gutaho wallahi kano kanya ikosa wakora nukuya utunze miliyoni zibe nyeya basi zibe 300 wallahi uyicyambara t-shirt y'amafaranga ngana bitatu wallahi oya bateye ibihumbi 100 reka mbarabura nibura basi yamaje ikintu kitagaciro ubwa kwambaye wesha agaciro ubuzima urimo kano kanya ko ari bwurimo ukanahesha kuko n'ubundi nandi iyo kintu haye agaciro gutyo nako kizamburwa agaciro n'abataka kigaye tabasha kugahesha wowe ni uziko uti miliyoni nkeya byibuze 300 wowe ufite zingahe jewe kano kanya ndacyarya kuyasogokuru kuko apase yaryaho ninjya kuyanje ndakikuyakorera ndikora nandi ukora umwana uzamvaho nigize uri hasi yabo ngabo nigize ayo mahirwe nigize uri hasi yabo ngabo uracyarya kuyasogokuru ndacyarya kuyasogokuru kuko yarabisize yarakoze nibyo ndikubwira yeshije agaciro yahoze nyina asumba iby'agaciro ikosa atigeze akora ni ibyo kugira ngo abeho aziko atazaza nanjye ndigutegurira hari abagabo babiri babaye mu cyangwe igihe kinini cyane ariko umwe mwagiye mumuvugaho undi ntimwamuvugaho mwongeranyije Skytu na Papa Cyangwe nisho njyewe reka mvuge bro urumva Papa Cyangwe na Skytu oya bari abagabo buriya tu ni n'inshuti zanje njyewe sinajya kuvuga ibintu byinshi mani bari abagabo barashona nubwo Skytu ndi kumubura muri no minsi nyine cyane nigiye kuvugaho Skytu ndi kumubura Skytu kebuka garuka va muri ubwo bumangazi bwo muri Mateus mbabarira gwino nkuzane muri urumva icyangwe kihenze ubu nukwifunga icyangwe gihenze nateho nura n'umuvandimwe Papa Doboy rwose abana ni blood kano kanya sinababreminga ko bameze ko ari aho bari kuva naho bari kugana ari naho nanjye ndi kuza mbasanga kuko aho hantu ikosa bakora ahubwo nabahaka waka bikora ikosa
no mistake bikora ikosa bakomereze aho ibyo bari gukora banakore cyane kurenza aho ngaho nyine nibyo mbifuriza ariko sa rimwe ni inkonje cyangwa iyo frap ariko reka vuza ubundi dore bari abantu tubona basinziriye akantu kitwa kubakanguza inkonje kubera ko barabakomangiye inshuro nyinshi banga gufungura urumva mu kwanga gufungura twarakimenye icyugi narakimenye turagishwanya gusa mpita mukanguza inkonje twabakanguje inkonji nibakanguke kuko ntabwo nkeneye kumukoraho ni inkonje agahita abyuka baratakaye cyane bahanzi dukunda abahungu bakuru rwose mukanguke niba mutegereje inkonji umugabo wambwiye ngo niwe uyoboye mu nkundamabaro ngo hano ngo abagore ngo baramwemera fo witwa Kidama muramuzi umugore bumuvuge mo Kidama wallahi Kidama ni umuhungu wanjye Kidama ntago nakimumenera impamvu natakimushwanyuriza Kidama nawe mu buzima bw'iyo abahungu bose bambazaga yakubwira ko bwataye masomo bakeneye kugira ngo bitekerezeho kuko Kidama abo bamerisi bazaba mubaze naho nje ntago nzi byabo nabo ibyo ntago nabimenya Kidama ni umuhungu wanjye ati nkunda amahoro rwose Kidama rwose basigaye bamfitiye n'ishyari bamufitiye ishyari ngo kubera umucongo ngo kubera kuntu ngo kuri wa mucongo we ngo kana gacongo ngo kabatera ishyari fo rega dusa neza none se nkubeshye umwe nanze gukora akanete nimuramutse mumbonye zavugira rene bambonye zavugira rene nanze kubereka nzabireka umunsi wa nyabo cyokoza nakawaka Kidama nafataga pisi Kidama ntago namupreming Kidama byavuga nyine ugwasanga abimerita ya Kidama ni no cap no umuhungu mukuru nawe nawe tu arashona tu abaho araba legend mu Cyangwe bakuru cyane kiki my brother asigari mu gakiriro ku Gisozi wana respect hamwe nayo iri gukora kuyande kwa sokoji nagenda nkajya kuri kwa sokoji ni sokoji nikozayo nkagira gukora akantu kapata ipata bakanaho aho bantu rero hari ukuntu nyine batuma ariyo mpamvu mba ndi kukimena umva nkavuga ati se niba icyo gihe bari bazi ubwo bwenge bakaba badafata muri Togo kano kanya bari he ntago mazi ubwo rero abacyambara kwa Fred bakambwira ngo nyine batwitse nabyo nzi ni Kidori ariko Kidori anyihangani Fred wavuze n'umwe wo muri chic man nago umuzi kandi bambwiye ngo niba mudusobanurire wenda nanjye Fred no muri chic Fred Lion nawe ndabizi Chain nago namenye macheni yaturuka Rwanda no ngewe Fred narwo nari ko Fred ari pano nayo nambaye yayikunze yanatumije muri Togo ufite gumana ngiro pano wayima mbya se man none sino pano ko ariyo nambaye urashaka kunyambika ubusa ngo man amafaranga ushaka yose mbya jinje nangurisha amafaranga ahubwo wowe no muzigo nambaye urawuzi bonabonye ngo karazawo namubwiye no muzigo bawita Givenchy mitamwerekana etiquette naremeye ndayimanura nkoramo ipantaro arayibona ngo ambwiye man Cyangwe kiva muri Togo umbabarire amafaranga wakigura byasaba ko tujya gusinya sheke kuri Beka arambwira ngo na Beka nayibamo nabwe si ubwo koko byase birangiraga agiye mu gipira kingahita yiruka kumbe nuwo Fred ntabwo nabimenye ngo muri shike aya nawe nambabaraza n'ibintu siko kabi ngo niwe ngugurisha ibintu bihenze aho kantu nako kumukanguza inkonji ni inkonji ngomba kumukanguza amapata amapata gusa ndamuzo Fred Ryan respect man gusa mbabari rutemo ipata abasa ndabona ikirere nacyo kiri kudushyirira ipata ari kungera gitaho gake gitaho ariko ewana nago nabeshya ku Cyangweho ni inkonji itari ino munsi inkonji zihoraho iyo duhuye urambaza ati siko mbona ukeye ni bya bindi bya KGB iyo ni indi nkonji yumbaze ejo uri gusanga aribwo nayibaga ndenze ubu kano kanya noneho gutya ndi ni by'uno munsi reka tubona ndabona buri kwira reka nzabashake muri part 2 tuganire fresh kare nabonye uri kunywa ariko ngo iyo umuntu ari kunywa Knowless ngo bari kunywa
naga teremus kari naga cyitwa Norris ni teremus Norris isubwo ko oya harukuno wari kuvuga ngo reka mbanzemo niba ari ngwiki ngo nyuma ngo ndarenzaho ngo ari twayitaga amarira na amarira yinuza ara amarira y'inkuba amarira ngo oya wavuze ngo kwaza mayinozi ngura ari na inozi teremus Norris na amarira y'inozi ubundi kwinywera y'inkuba oje ni inkuba uramenya utazanywa inkoko kandi inkuba zihari habaho na inkoko habaho inkoko amarira y'inozi ay'inkoko na y'inkuba ubwo ay'inkoko na yahe ay'inkoko ni twa tuntu twabonye nabibikirishamo dusa icyatsi na tenamenye tufuna twa kuko niyo batugura niyo batuzi ikibazo cyatwo rero n'utw'inkoko dutamiza inkuba dutamiza inkuba ariko niyo bibaye ubwo inkuba ni ibuye ubundi inkuba imena ibuye ni ukuvuga ngo ntabwo ibintu by'amabuye ahubwo twe twarabyiriye tunywa inkuba zimena amabuye yo rwose ari wibeshye wapi twazareba arimo abantu iki kiwisiki cyane banakiguza ibintu byanjye ven nano bagihige bakibona wapi ni igitabo nyine kuko iri boro umwamikazi wa Togo kila kitu wakibona ese wabuze iki muri Togo whisky oji urayibona najyaga nibaza ukuntu ari umwamikazi w'umugabo none umusaza yansobanuriye ngo ni umwamukazi ni umwamukazi ariko nyine yise bigira wibifuka yose ngo ni umwamikazi nkuko uvuze ngo pa umwami ukazi ndabona guciye umusaza yatangiye kwaka reka tugarukiriza tuzakore part 2 birasa nkaho bwije iyi ni part 1 part 2 byo tuzabonana ewana muzaharinya njye mvuga ngo ndabarabuye ndabarabuye ubwo ngubwo ikosa nakubona uko natabarabuye ndabarabuye ngo ni nk'ay'inzovu amarira ndi kunywa n'ay'inkuba amena amabuye inzovu yo tuzayibereka inzovu utetse ajye mba ndi kuri utunyamaswa nibatazabimbaza ariko kuri zo abashinzwe by'amahemiza ikindi dukumbura ukumbwira ngo ikirere kirashaka kukimena wapireka nguremo na karinete ariko bambonye none ukuntu bimeze ese uragiye cyangwa ntabwo ugiye urigendeye kadute akarido si nkonji yagukanguye nawe oje izina ry'Imana byambabaza batarumva ibyo inkonji yo bagomba kuyumva inkonji video yarasohotse twabakanguza inkonji kara nagatonyanga muri whisky babisange muri Togo asuka gutya muri whisky umuzigo uri hanze witwa inkonji bawita inkonji no hari n'izindi projet nyinshi cyane ziri imbere kabisa kuko hari icyo bita kwanga amakosa hari icyo bita kwanga amakosa kuko kumva niba ari ukuntu watubaje ku cyangwa ntabwo dukora icyangwa gusa fashion cyangwa design ni ukuvuga ngo ni ibintu biba bihurira tu dukora fashion design yo kwiyambika yacu ariko tukagira na art kuko ni ibintu bya na art yo kuba dukora art yo kuririmba ku buryo nyine bwa butumwa nabwo bazajya busanga muri ibyo bintu bigiye kuza nizo nkonje nibyo bitabo dushobora dusoma ni bya bintu nyine biri mu buzima twisanzemo igihe nyambaye umubiri muzambona ko ntago nzigera ngivapinga ndi umunyarwanda w'ukuri nitwa Joe niho wambona C95 mungu mukoro mukajiji Papa Cyangwe mwamenye ko yatandukanye na Rocky ahubwo ayo makuru yahamaze ntabyo numvishe batandukanye Papa Cyangwe byagenze gute ariko nyine tu hari umugabo ukunda gusesengura kuri internet kuri YouTube witwa Fatakumavuta Fataji mumubona muti ndashaka ko mushyiraho comment imwe Fataji ngo ni Fataji Fataji ahungu uri kubarebera ji gusa nize kukumva ngo uri kuyomba ngo cyacitse umvise ngewe rwose sindakumvira ji bugenzi gaci mbabarira Fatakumavuta gusa tu uriya muzi kera so mu Gitega hari haruguru mu Gitega hano haruguru Nyarugenge gusa Fatakumavuta sha ewana ndabona ari kuruka nka nyiragongo ndagasiba ni nka nyiragongo atumye ndahira irenze ni nka nyiragongo na umvise turakuzimya turazgusukamo amazi twege tuzimye ibirunga n'amazi no kwisfata cyaka whisky nkata ngasukamo gahita uceceka inkonji
nawe iragukanguza nkeneye kugira ngo ngongane nawe hari ahantu njye mbona gonganira n'abandi nkamubwira ati ko uri mu Gitega cyo mu Rwanda cyangwa uri uw'i Burundi nibyo bintu ushaka kubimenya gusa none ikindi mu Gitega njye ntago mfanye ikindi navuga kuri Fatakumavuta ikindi namuvugaho oya njye sinjya ko kuvuga ibintu byinshi nagwa hete mbabarira wallahi wowe ibintu byimenyere gusa wowe ewana ndagukanguza inkonje kandi ubu turangiza ikiganiro rero tumusubiza bya bumvise nkane oyi 50k ngiye gutangura Jimmy ase mamagare Jimmy muhamagare namuka Mike kanje Jimmy ukano kana turi muri Friday ni kwa gatanu ahubwo kuki mutaryoshya abahungu muryoshye kukisi ubuzima ni bugufi nago tuzigiye dutwarira ahubwo ryoshya unatekereza ikintu nababwira mvugane na brother ano ya imeze gute maye ebyiri brother jewe mfite 50k zanjye zitafite ikibazo ndashaka silver imwe y'inariyana ya umbabarire urabizi ko Rwanda pirate sinyanzambara wapi silver ya 50k ari kuvugana no mu makuru ariko ngo dore ngo do namba y'ubusa mu gatuza none wazabyemera part 2 nyambaye nibwo azabyemera sawa ikindi ushaka ni iki twinywera guno munsi akuntu tuguye oya banzu na jewe byari Togo ubundi twamo twari turi nesa aravuga ngo twinywera twiswela twihwerera akazambya ngire none se naga ariko ubundi respect to my brother Zaiswing aka Togo gang ubundi bino bintu ibona ako ari cuma gang cuma none se cuma kumaye nayo bazi cuma n'indirimbo ndayizi none baze boro ndirimbo ese cuma gang ya Papa Cyangwe niyo iva muri Togo n'ubundi muri Togo cuma nyine byavuye muri Togo byo byose ibyo bintu byose bigiraho biruka isoko Togo gang Togo muri show kasije muri show nuvango ino joro big up ku bantu uno munsi baza kuryoshya mukarya nk'igice cya miliyoni ukayarya ukavuga ati mba nanakoze mu bigori barahaza bari bahamenya unsange mu bigori bye cyo ndagushyiraho ni uno munsi turarya inyama y'iki neye mvubu nukuvuga ngo nakubeshye niba utamenya ubu bwenge ukabukorana ukiyima nisi zako nawe ubwawe izakwima big up kwa ngo banje Monsters crew nago nabana cyari wawo undi ibintu mbese turimo kano kanya nukujya tuhani ejo bundi tubayeze show mu bishori muri Togo okay nta kibazo ko kafi yaje yaraje twagiye gukora ikiganiro umuvandimwe arafite agapfukamunwa kajye induba akoze ikosa ryo kajyana induba twamutayo tukata tugarura ibishingo reka part 2 no part 2 icyo nakubwira cyo ngewe uzasanga nsa nk'inkuba warayibonye mu gitabo nzaba meze nk'igisake gifite amacumu oje ukivuga nuguhita nko kubeta inkonje mukanguza inkonje bita gutyo ubundi ugahita ukanguka ugahita ubese narindi mukurota ni mu biki abasasante asante gusara abantu nashaka gushimira ewan respect to Togo muri show ewan Zaiswing aka ubundi njya mwisa amazina menshi ni Zaiswing yaramwe uzitse bigora abantu benshi ni Zaibren mpamvu yahisemo gufata Zaiswing Mr Brenner ewan ubundi ikindi ndasuza ewan man abahungu benshi Kiki Dodge man ba legend bose ewan respect man yeah umusa niba tutahaniye asimodoka ziragenda ntizigenda reka ariko tugifungire hano wajikuruzinze ko ni mu bishoro